umva muri mikorine nabaye mu rwose dabo muri mikorine ntabwo ari wanjyanye to kumva ko yavuga ko yankijije ntabwo uko ni uko nagezeyo n'igikuzi ukuntu byanguye hari n'abandi benshi bose bagiye bambwira uko bagezeyo byabaye nk'ibyokozi ko nta muntu yari abikoreye n'umuntu yenda bifitiye yashobora kuba yaradiparinye umwe cyangwa babiri.